ntiwikange ndagusuhuje kandi nguhaye karibu cyane Top Kivu News n'amakuru agezweho hari kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse ndakubwira neza ko ari inkuru zihutirwa cyane. Ndakubwira neza ko Top Kivu News wabyumvishe turibanda ku makuru ari kuvugwa muri Kivu zombi ahakontororwa n'ama 23 ariko hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane iri guhuza iki gisirikare cy'ama 23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, igisirikare cy'u Burundi ndavuga abasoda baturutse hakurya kwa Evariste Ndayishimiye FDNB, abantu bakomeje guhatana ndetse bahura n'uruva gusenya. Ndakubwira neza ko iyi mirwano kandi irimo Wazalendo urabizi, ndakubwira neza ko abacanco ndetse n'ingabo zangura nabo bahuye n'uruva gusenya. Ndagusuje ariko ngo nikaze nyine, ndakubwira ko wankandira like maze tukajya tubana umunsi ku munsi. Iki ni igitondo gikomeye cyane aho ngiye kukugezaho amakuru akomeye cyane utigeze wumva. Inkuru igezweho mama 23 yabanje guha isomo rikomeye cyane igisirikare cya leta ya Kongo FARDC mu mujyi wa Uvira, aho kugeza kuri ubu ngubu abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC bafite amapeti makuru yiganjemo abasenior officers. Mama 23 yari yamaze kumenya neza aho bategurira urugamba mu centre ya Uvira. Amakuru akavuga neza ko bari bafite inzu irinzwe cyane ndetse ku buryo kuhinjira ndetse no kwegera byari bigoye cyane. Intare za Sarambwe zahagabye ibitero inshuro zigira kuri 3. Abakomando barizwa mu itsinda rikomeye cyane rya mama 23 babigerageza kugira ngo babasha guhitana cyangwa se kuba baburizamo imigambi ikomeye cyane iri gupangwa n'izi ngabo z'u Burundi muri ibi bice. Ibi byose ntibyakunze. Mama 23 yaje gufata umwanzuro ukomeye cyane wo gukoresha drone yo mu bwoko bwa kamikazi. Iyi ni drone nkubwira, drone ya kamikazi itandukanye na drone zo mu bwoko bwa CH4 cyangwa se n'izindi rukobutazi cyangwa se n'utundi drone dukoreshwa mu ntambara. Iyi ya kamikazi yo ni drone zirikwaho igisasu cyangwa se ikindi ushaka kujyana ahantu maze yaza kuhagira ikakirekurana yigahita isandara. Ni kamikazi n'ubwiyahuzi. Iyi niyo mama 23 yakoresheje ndetse itanga isomo rikomeye cyane ku gisirikare cya leta ya Kongo, ndetse aho bivugwa neza ko abasirikare bakomakomeye ndetse bifashishwa mu gupanga urugamba bamaze kuba bahitanwa ni drone ya mama 23 ikimeze nko kwihorera ndetse no gutanga isomo. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Ni izindi nkuru nkugezaho, ariko iyo ni imwe mu nkuru nyamukuru. Hari inkuru zitugeraho nanone zemeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyakozweho operasiyo ikomeye cyane n'igisirikare cya mama 23 mu mujyi wa Uvira. Indayikubwira ariko kandi nanakubwira neza ko umunyamakuru wo ku butaka bw'u Burundi ashobora ko yamaze kuburirwa irengero. Uyu yakoze iki? Ndakubwira kandi muri izi nkuru ko twirwaneho yabashije guhitana abakoruneri bagera kuri 3 b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, by'umwihariko mu itsinda rikomeye cyane ry'abahibu yi Special Force. Aya makuru ngiye kuyagusesengurira bitewe nuko namaze kukubwira ku bijyanye n'inkuru y'igitero mama 23 yamaje kugaba ku basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse abayobozi bakuru aho bari baherereye mu nyubako iri mu centre ya Uvira hariya mu mujyi wa Uvira. Iyi nkuru yo ntabwo ndi bitindeho, ariko kandi namaze kukubwira uko byagenze ndetse gusobanurira impamvu mama 23 yakoze iyi operation. Ni mu rwego rwo kuburizamo ibitero ndetse n'imigambi mibisha ipangwa n'igisirikare cya leta ya Kongo, by'umwihariko igamije kurasa ndetse no kurimbura minembwe, dore kwiza ingabo za leta ya Kongo n'abarundi babyiyemeje. Ariko kandi mama 23 na MRDP, izi ngabo za twirwaneho zibarizwa mu mutwe w'abanyamurenge, nazo zikomeza kugenda zirwanaho. Reka mbanze nkwindize mu nkuru ikomeye cyane yemeza neza ko abasirikare b'igisirikare cya mama 23 bo mu itsinda ridasanzwe rya Special Force bongeye kwinjirira ku buryo bukomeye cyane igisirikare cy'u Burundi. N'amakuru yagaragaye ko operasiyo yakozwe iturutse Kabunambo ya mbere, ndetse bikavugwa neza ko yari yapanzwe nuko igisirikare cya mama 23 cyari cyamaze gutega umutego umeze nkaho ari umushibuka, ndetse mama 23 yamaze kuzenguruka ingabo za leta ya Kongo n'abarundi bari mu bitero bikomeye cyane baturutse Mikenke. Mama 23 bareka bamaze kugenda ibirometero hejuru ya 2 itangira kunyuza ingabo inyuma izazengurutse Kabunambo ya kabiri, maze biza kurangira zifashe umwanzuro wo gutangira gusheringa. Iyi operasiyo yagenze neza ku buryo bivugwa neza ko ingabo za leta ya Kongo ndetse n'ingabo z'abarundi zatatanye cyane. Wazalendo zitangira kurasa mu kirere ndetse zaheze mu ishamba rya Mikenke. N'amakuru agaragaza neza ko mama 23 hano yahise yafatira intwaro zikomeye
bikomeye cyane n'amasasu, ibyo abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC n'abarundi batabashije kwirukankana muri uwo muhanda mugari unyura muri iri shyamba, ambushi ndetse n'ibitero byo gusheringa urufaya n'ibyo mu 23 yakoreye icyarimwe biza kurangira izengurutse izi ngabo. Amakuru aravuga neza ko kandi igisirikare cya leta ya Kongo cyagerageje gukora uko gishoboye kose ngo kirwaneho muri ibice, nyamara biza kurangira bitagenze neza nk'uko amakuru bigaragaza. Abaturage benshi babonye ibingibi bavuga neza ko nubwo bari bakiryamye ariko babonye urufaya rw'amasasu menshi cyane guhera mu gitondo hagana saa 10 ndetse no kugera mu rukerera nk'uko bagenda babitangaza, ariko kandi bakaba bamaze kumenyera amasasu nubwo akabi katamenyerwa. Ku murongo wa telefone tuvugana n'abaturage baherereye kwa buriya butaka batubwiye neza ko amasasu yabaye menshi cyane ndetse batangiye kumva imbunda ziganjemo iziremereye, batangira gusohoka hanze ariko baza kubona neza ko 23 ariyo iri kudomina cyangwa se iri guhashya isubiza inyuma izi ngabo za leta ya Kongo. Bafata umwanzuro wo kwiryamira, ibigaragaza icyizere gikomeye cyane izi ngabo za 23 zamaze kurema muri aba baturage. Ibintu bigaragazwa nuko iki gisirikare cya 23 gikomeje kugenda kigarurira imitima, ni ibintu byagaragaje neza ko iyi operation yanagenze neza nk'uko amakuru abivuga. Nanone kandi ndakubwira indi nkuru ikomeye cyane yemeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo kiri kugerageza gukora uko gishoboye ngo giteranye igisirikare cya 23 ndetse n'abarubarizwa mu mutwe wa MRDP kwirwana izi ngabo z'amanyamurenge nk'uko amakuru agenda bigaragaza. Abanyamurenge bakomeje kugenda bashyirwamo ibishuko ndetse berekwa ngo ukuntu bashobora gukorana n'ingabo z'u Burundi, ariko basaze basizoye ndetse baravuga neza ko badashobora kwemera gukorana n'ingabo z'u Burundi zabarebereye igihe kinini cyane kandi zikomeza kugenda zibagabaho ibitero. Bibaza uko ukwica ashobora kugukiza ndetse n'iki cyaba gihindutse. Ibi kandi birakomeza kugenda bishimangirwa nuko igisirikare cya MRDP cyakomeje kugenda gitera utwatsi ibitero bikomeye cyane byakomeje kugenda bibagabwaho n'ingabo za leta ya Kongo n'abarundi, bagakomeza kwerekana neza ko umugambi mubisha w'ingabo z'u Burundi ugamije kuba wabacamo ibice badashobora kugeraho, mu gihe bari kubona neza ko ahubwo icyo barwanira gihujwe na 23 ndetse na MRDP bagomba gushyira hamwe. Ibikomeje guhangayikisha ingabo z'abarundi. Iyi ni propaganda yatangijwe na leta ya Bujumbura ndetse na leta ya Kinshasa kugira ngo barebe uko bagonganya 23 ndetse na MRDP, bitewe nuko bamaze gushyira imbaraga hamwe bakomeje kugenda barwana ndetse barwanira intego imwe yo kubohora ndetse no kuba bagerageza gusubiza abaturage bahunze mu buzima busanzwe ndetse bakarwanira uburenganzira bwabo bwo kongera kugira igihugu, dore ko bakomeza kugenda bameneshwa. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cy'u Burundi barabarizwa mu bice bitandukanye byo ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko hano muri Kivu y'Amajyepfo, ubwo ndavuga muri Uvira n'inkengero zaho, ibice bitandukanye aho bakomeje guhangana n'ingabo z'u Burundi nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Nanone n'amakuru atugiraho yemeza neza ko umunyamakuru wabajije perezida w'igihugu cy'u Burundi General Neva ibibazo byinshi cyane bikaza kurangira yivuyemo, yamaze guhigishwa uruhindi. Biravugwa neza ko ishyaka riri ku butegetsi ryamaze kuvuga neza ko uyu muhungu yamaze kugaragara nk'umugambanyi, ngo yabajije perezida ibibazo byinshi cyane ndetse biza gutuma perezida w'iki gihugu cy'u Burundi yinyuramo. Ibyo benshi cyane bavuga neza ko ibi ngibi bitari bikwiye kugira uwo byegekwaho, kuko perezida afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashaka ndetse agasubiza icyo ashaka nk'umuntu mukuru, ariko aba ntibabyumva. Baravuga ko uyu munyamakuru afite abamutumye. Iyi nkuru ye turakomeza kwitoza, turaza kugenda tuyibabwira, ari nako nkubwira indi nkuru ikomeye cyane. Amakuru atugira hano nene aravuga neza ko twirwanaho yamaze guhitana aba koloneli 3 b'igisirikare cy'abahibu. Iyi ni special force ikomeye cyane ibarizwa mu gisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse na Wazalendo. Iyi ngo niyitabaraho rukomeye, abakoloneli bagera kuri 3 bishwe gute. Ni operation ikomeye cyane ubwo aba bakoloneli bari bayoboye ibitero byerekeza Iminembwe ndetse 23 ifatikanyije na MRDP twirwaneho, baza gutega amagrenade mu nzira ahagombaga kunyura imodoka irimo aba bakoloneli, ibyaje gutuma bahita bitaba Imana. Ibintu benshi cyane bavuga neza ko irari isomo rikomeye cyane iki gisirikare cya 23 cyongeye gutanga nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Nanone inkuru y'incambwonko ku gisirikare cya leta ya Kongo nuko bivugwa neza ko ibiganiro biri kubera mu gihugu cy'Ubusuwisi bitari buze gutanga umusaruro uwo ari wo wose uri avantage ku gisirikare cya leta, ahubwo bisa nkaho 23 ari kugenda ibyungukiramo ibigiriramo amahirwe. Ibi turakomeza kugenda tubiganiraho.
ni ibitero karahabutaka, ibitero bitunguranye, ibitero bije nk'umuyaga, ibitero by'umukororombya neza igisirikare cya Kongo FARDC n'abarundi banza bashakaga kurimbura M23. N'amakuru abigaragaza neza ko hamaze gutambuka indege zigera kuri 2 Su-25 yaje isa n'iri gukora imperuka ahangaha za Puezero nk'uko byagaragaye. Drone yo mu bwoko bwa CH4 nayo yaje iyikurikira nyuma y'uko izasaramwe ndetse na MRDP kwirwaneho bari bamaze gusa n'abatuza bazi ko birangiye guhangana n'iyi ndege, ariko kandi iyi drone niyo yaje ishaka kubarangiza nyuma y'uko bari bamaze kwiregurupa, nyuma y'uko bari bamenye amakuru neza ko iki gitero gikomeye cyane kigiye kubabaho, baza gukora amagurupe ndetse ku buryo iyi skoyi itari buze guhitana benshi muri bo. Ariko kandi drone ya kabiri yo yaje bamaze kwiregurupa itangira kurekura ibibombe biremereye cyane. Gusa kugeza ubu amakuru M23 itangaza aremeza neza ko Puezero bakikontorora 100% ndetse ko no mu nkengero zaho hari defense zabo zikomeye cyane izi ngabo za leta ya Kongo zidashobora kubindirira uko byamera kose. Ibibombe biremereye cyane byongeye guturika ahitwa Nyaruhinga ndetse na Karingi, ndetse hakomeje gupfira benshi cyane nk'uko amakuru abigaragaza. Nyaruhinga ni hamwe mu hakomeje guturikira ibiturika biremereye cyane, mu gihe no hakurya za Puezero bitari byoroshye cyane. Ariko kandi M23 Nyaruhinga bitewe nuko yakoresheje igice cy'ubutaka cyane yaje guhigika izi ngabo ndetse ibasha kuzisubiza inyuma ibirometero byinshi cyane, inigarurira utundi duce. Abarundi bafashwe ni 3 ari bazima, gusa abapfuye nabo imibare ntirajya hanze bitewe nuko ibi bice bisa naho bitarimo imihanda igaragaza ndetse n'imirambo yaje gukurwa mu nzira. Benshi baragaragaza neza ko iki gice cya Nyagahinga ndetse na Karingi ari hamwe mu hongeye kubera imirwano ikomeye cyane ndetse yabaye nkaho itunguranye. Ariko kandi benshi baravuga neza ko mu bice bya Puezero abarenga 30 aribo bahaguye nyuma y'uko ingabo z'abarundi zari zizi neza ko Skoye 23 yamaze gushwiragiza ingabo za M23 ubwo yanyuraga mu kirere nabo bagahita bataka y'ubutaka. Nyamara baza gusanga M23 udutsinda yaciyemo ntabwo twaje gutuma bahungabana cyane, niko utudutsinda twa M23 twaje gutangatanga izi ngabo z'abarundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo zari ziri muri iyi operation, maze batangira kurasana. Niyo mpamvu inkuru zerekana neza ko abarenga 30 bahaguye. Ahangaha kumenya imibare biroroshye cyane kuko hari imihanda myinshi cyane ihahurira, akaba niyo mpamvu baba harwanira kubera ko hari uburyo budasanzwe hafite strategique mu rugamba, kuko uhari ashobora kwakira inkunga, ibiribwa ndetse na ramfort iturutse kuri bagenzi be bari mu bice bimuri inyuma mu gihe aherereye muri aka gace ka Puezero. Puezero ni hamwe mu hakomeje kubera imirwano kirimbuzi, imirwano karahabutaka, aho ingabo za leta ya Kongo zakomeje kugerageza kwanga kurekura aka gace ndetse zikaba zikomeje kugenda zihamenera amaraso nk'uko bigaragara. Nanone ntabwo twabura kukubwira ko inkuru zikomeye cyane ziri guturuka mu misozi miremire yo ku kibuga cy'indege cya Kavumu zigaragaza neza ko ibitero bikomeye cyane by'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC bikomeje kwibasira ibi bice. Bisa nkaho iki kibuga cy'indege igisirikare cya Kongo kigishaka ku mbaraga ku bino kubwiza, ariko kandi M23 ubwirinzi bw'iki kibuga cy'indege bisa nkaho bwakomeje kugora ku buryo bugaragarira buri wese. Aba bacancuro biyemeje kuza gutanga umusada mu bijyanye no gukontorora ndetse no gukoresha ikirere yaba amadrone ndetse n'indege zo mu bwoko bwa Su-25 ndetse na drone zo mu bwoko bwa CH4 ndetse na drone z'ubwiyahuzi zikomeye cyane. Izi drone zivugwaho kuba arizo zazengereje ku buryo bukomeye cyane ibirindiro bya M23 nk'uko amakuru abitangaza. Drone za kamikazi ni nyinshi cyane ziri gukoreshwa ndetse M23 iri kugerageza guhangana nazo. Gusa nanone amakuru aravuga neza ko intambwe yinjira mu mujyi wa Uvira yaje kugabanya umurindi kuri iki kibuga cy'indege cya Kavumu. Abasirikare benshi ndetse na operation zari zapanzwe kwataka iki kibuga cy'indege cya Kavumu biza kurangira zije gutanga ramforo mu mujyi wa Uvira. M23 yongeye gutera intambwe imanuka iba mu misozi, ibintu byagaragaje neza ko uyu mujyi wa Uvira urimo ingabo nyinshi cyane z'amoko yose zitandukanye zaje gutanga umusada ku gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. M23 ntabwo byayikundiye, bisa nkaho ibyo yari yapanze bitakunze, kuko gutera intambwe imwe itangira gusheringa abasirikare benshi cyane ba FARDC ndetse
ndetse n'abasoda b'u Burundi bateye intambwe bava mu madefense basa n'abashaka kuza kuburizamo iki gitero. Gusa icyagaragaye ni ukutumvikana gukomeye cyane ndetse no kurasana hagati y'abazarino ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo. Ku munsi w'ejo twababwiye neza ko igisirikare cya Kongo cyahawe ibimeze nk'agashimwe, nuko baza kubanyanyagizamo amafaranga by'umwihariko abaherereye mu mujyi wa Uvira ndetse no mu birindiro biri hafi n'uyu mujyi, bitewe nuko bakomeje kwihagararaho. Ariko kandi nubwo batakaje benshi, wazarendo zikavuga neza ko ubutumwa zahawe butari bukwiriye ndetse ko zahawe ibidakwiye n'ibyo zari zagenewe, zikaza gushinja ku buryo bukomeye cyane abasoda b'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo kuba aribo babaririye ibyo bari bagenewe nk'agashimwe. Ibi rero nibyo byaje gutuma habamo kutumvikana ndetse no gushyamirana gukomeye cyane hagati y'izi ngabo za leta ya Kongo ndetse na wazarendo, baza kurasana, ibintu byaje gutuma M23 ibanyura muri humye. Biravugwa neza ko izasarambwe ndetse zamaze kwinjira mu mujyi wa Uvira, iza mbere ziwurimo nk'uko bitangazwa, ndetse uyu mujyi wa Uvira ni umwe mu mijyi irimo ingabo nyinshi cyane. Gusa mu nkengero zaho niho hari kuvugwa M23 yakomeje kugenda ihakambika, bitewe nuko harimo intera ndende ingana n'ibirometero 2 hagati y'ibirindiro bikomeye cyane bya M23 ndetse na defense zikomeye cyane z'ingabo z'abarundi ndetse n'izi ngabo zaje gutanga umusada biri kumwe n'igisirikare cya Kongo FARDC. Kurasana gukomeye ntabwo twamaze iminota myinshi cyane, iminota 35 niho humvikanye ibiturika biremereye ndetse n'amasasu adahagarara yagwaga nk'imvura. Gusa benshi barasobanura neza ko kugeza kuri aka kanya hashobora kuba hari ikimeze nk'agahenge, hari kumvikana isasu rimwe mu minota runaka, ariko kandi bikavugwa neza ko buri bose bari kwitegura hashobora kuza kumvikana imirwano isa naho idasanzwe ndetse itarigeze ibaho. Ku murongo wa telefone abaturage batubwiye neza ko ibiri kubera muri uyu mujyi wa Uvira bisa naho biteye ubwoba kurusha ibyigeze bihabera igihe icyo ari cyo cyose, kuko haragaragara uruvunganzoka rw'ibikoresho karahabutaka, ibikoresho bisa naho bishobora kurwana intambara igihe kinini cyane, harimo ibiremereye. Drone nazo zongeye kugaragara ndetse zizenguruka muri iki gice zisa naho ziri gushaka amakuru, ibintu bigaragaza neza ko ibiturika biremereye cyane bishobora kuza kugaragara muri uyu mujyi, bishobora kuza guhungabanya umutekano w'abaturage atari abasirikare gusa. Uvira ikomeje kuba isibaniro ndetse no mu nkengero zaho strategie z'urugamba zikomeje kuba mbi cyane ku mpande zombi, mu gihe uyu mujyi wari ufitwe n'igisirikare cya M23 kikaza kurekura, bisa naho kuwinjiramo noneho bisa naho biri kugorana. Gusa benshi cyane baravuga neza ko ari strategie z'uyu mutwe wa M23 banza kumaramo imbaraga bo bahanganye, ukaza kwa advancinga mu gihe baba basigaye ku mwuka wa nyuma, ari nabyo byagiye bikoreshwa mu bitero bitandukanye mu mujyi wa Goma, Sake, umujyi wa Uvira ubwo wafatwaga ndetse na za Bukavu. Aha hose hagiye hakoreshwa izi systeme ziri gusubirwamo na M23, akaba ariyo mpamvu itihutiye guhita ya advancinga ngo ikora intambara ikomeye cyane yahitana n'abaturage muri uyu mujyi wa Uvira.